kuko yari yazanye undi mugabo. Undi mugabo nyine we yaraje aravuga ati ntabwo yabana n'undi n'umwana utari utaruwe. Birangira ubwo ngo nanjye bahita bansura nyine. None bakunzi ba Berki TV suhuze diaspora mu bihugu bitandukanye ndetse n'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abantu mutuye mu Bufaransa, reka mbanze mbabwira ati muhora na mahoro y'Imana kubufasha mukomeje guha abana b'u Rwanda cyangwa se mukomeje guha abantu mu bihugu bitandukanye bwo gufasha abantu bafite ibibazo bitandukanye. Aka rero n'umwana aho twagiye twaganye twafasha urugendo mwabibonye wo kugira ngo dusange uyu mwana hari icyo ufite birashoboka nkuko musanzwe mukorera wa mutima wa kimuntu nyaboneka uyu ni umwana ushobora kuvamo undi muntu bitandukanye. Reka rero tumuhe ikaze kuri Berki TV adusuhuze bite ngeza na mahoro. Yego. Witwa nde? Nitwa Mugisha Muzungu. Witwa Mugisha Muzungu? Muzungu. Muzungu bi ambura amahoro neza neza urumva wishimye? Twagusuye rero nabayikarebo na muzungu uri muntu ki? Uravuga cyane muzungu we? Abazungu bavuga cyane. Ego. Muzungu ku iyo ndwara y'uruhu yatangiye ryari? Nyine yambwiye ko ariko navutse. Mama yakubwiye ko ariko wavutse? Ubana na mama wawe? Bana n'undi muntu. Ubana n'undi muntu uriya mubyeyi wakuzanye? Hanyuma kuki utabana na mama wawe muzungu? Ndashaka kutuganirira inkuru yawe y'ukuntu byatangiye kugira ngo utabana na mama wawe. Ngawe uyegereze mikoro. Nyine mero wanjye kuko yari yazanye undi mugabo. Undi mugabo nyine we yaraje aravuga ati ntabwo yabana n'undi n'umwana utari utaruwe. Utaruwe. Birangira ubwo ngo nanjye bahita bansura nyine ndagenda. Ntabwo yabana n'umwana utaruwe. Kuki yavuze ngo ntabwo yabana n'umwana utaruwe kandi mama wawe yabyongeyeho iki nka mama wawe? Nyine we yongeyeho kuko nyine nawe atanshaka. Mama wawe atagushaka? Bivuze ngo mama wawe yarakwihakanye uri umwana we yemera gushakana n'uwo mugabo? Yego. Hari abandi bantu ugira muvukana? Hanyuma se ngo umuzungu igihe mama wawe yakwirukanaga byagusabye kuba hehe? Nyine byatangiye mba hanze ndangije nuko kubera ko nari nabanjije kumenyana n'abashoferi, abashoferi bakazajya banyana i Nyamirambo. Nuko ngeze i Nyamirambo mpamuye n'uriya mama tukagenda tuganira nyine bisanzwe, akazajya ambaza ibibazo mfite nyine nanjye nkabimusubiza. Iyo naburaga icyo kurya nyine ni nawe wakinguriraga. Iyo waburaga icyo kurya niho wajyaga? Hanyuma ndashaka ukurema ako gapira abantu bareba indwara urwaye n'ukuntu ababyeyi basigaye bahemuka bakihakana abana babo kugira ngo abantu baze kuyibona tunaganira ariko babonye n'indwara urwaye. Bagire wenda hari abagira neza bashobora kugutabara bakagufasha. Ntibiba byoroshye rero mwa babyeyi mwe, urabona uyu mwana ukuntu ameze arakabije cyane, ni indwara nyine ubona ko nk'umubyeyi wifata akihakana umwana umeze uku nguku. Ngaho wahaguruka, wahagurukaho gatoya kugira ngo urebe ukuntu umerewe, niba hari ufite ubufasha kuba yagufasha. Ibyo bintu iyo uryamye bigenda gute? Nta kibazo nyine usibye kuvunguka ku buriri nyine. Ungahiyegereza imikoro.
usibye kuvunguka kuburire yego naho ubundi nta kindi kibazo uje uganira n'abantu se bakakubwira ko wakira wagana wigize kugana n'umuganga akubwira ko ushobora gukira kuburi kwishimagura se ubumva bitakurya eh jebe n'yari kuzuba hari giye bikurya ari kuzuba ngahongera wiyicarire ya nago biba byoroshye mama wawe mujya muganira se uje ugera aho ukajya kumusuraho wamusize ngo usinze ne ba aje hari banda takina bo habanye ne yarimutse ufite abandi bana muvukana aya niwe wenyine hanyuma se umugabo washatse mama wawe yarafite abandi bana hanyuma mama wawe akimara kukwirukana mu rugo n'umugabo washatse mama wawe kandi uri umwana yabyaye akakwihakana wabaye hehe cyangwa wararaga hehe nyine nararaga hanze nibwo naje gura n'uriya mama waraye hanze igihe kingana gite ni hafi umwaka hafi umwaka wararaga hanze umwaka wose kurya bikagenda gute kurya nyine n'abantu babingurira gato abantu babikuguriraga yego bakakugaburira ukarya hanyuma aho kuryama ariko ntuhabone ukarara nyine ngenda cyangwa se ngarara niyorosa nkabona aho kurara ku rubaraza nyine nkiyorosa imifuka nkanayisasa nyine ngahongera wiyambarira agapira kawe n'ibibazo rero biba bigoye murabizi ko Berk TV aho duherereye tubasha kukurikirana ibibazo by'abantu bitandukanye murabona ko uyu mwana babaje birababaje mwababyeyi mwe birababaje hanyuma rero muzungu uriya mubyeyi se mubana ubona nta kibazo wenda araruta mama wawe nta kibazo nyine afata nk'abana be agufata nk'abana be akakwitaho yego uburarya nta kibazo ariko bivuze ngo ukeneye kuvurwa nawe ukamera nk'abandi bana nkanasubira no mu ishuri ugasubira no mu ishuri disi nago wiga wavuye mu ishuri wigeze ugera mu ishuri nagiyemo ngarutira mu wa kane primaire ariko nabwo nyine mu wa kabiri ho ntago nahize mu wa kabiri ntago wahize bamvanye mu wa mbere mpita njya mu wa gatatu bakuvanye mu wa mbere tujya mu wa gatatu ntabwo wigeze ugera mu wa kabiri kandi wari uzi ubwenge hanyuma se ninde bakuvanye mu ishuri ni bwa buzima n'ubundi mu rugo se aho wabanagana mama wawe bwo wari ubayeho gute nari mbayeho neza ariko nyine kuva uwo mugabo wazaga nta sekiriti nari mfite nyine nta sekiriti wari ufite yaragukubitaga ntabwo yaragutukaga gutongana nyine gutongana wowe nawe wararyaga se basi uko bikwiye ntabwo ari kenshi cyane barabikwimaga mama we wakubyaye nta nubwo mama wajya abasha kubaririza inkuru yawe sinanabizi nimba ajya yibabuririza nta nubwo muranahura mwari mutuye mbere twari dutuye hano hafi hehe nyine twari dutuye hano hafi ku gisozi aragufata arakwirukana kubera umugabo washatse mama wawe hanyuma ubu ngubu iyo uhuye n'abandi bana ufite indwara y'uruhu nk'iyo ngiyo ni ikihe kintu wumva kiba kikubangamiye kuba abandi bana bashobora kuba baguseka bigeze aho ngaho ni kwa kundi nyine bagenda batukana ngo uri igiki nyine uri igisimba bakubwira ko uri igisimba ariko mana ubifata gute wowe noneho ndituriza tu ukicecekera ukabishyira mu maboko y'imana yego nta hantu ujya ujya abantu bakagutinya ukabona ntabwo bashaka kukwegera ntabwo ari nyine kire kantu tudasanzwe tumenyereye
hanyuma ikintu wumva wewe wakifuza abantu bashobora kugufasha ni nk'igiki? Kinifuza nuko bamfata nyine bakambuza abantu ufasha nyine nkakira nkanasubira no mu ishuri. Ugasubira no mu ishuri. Ubu urumva ugiye ku ishuri wagarukira mu wa kangahe? Nyine nagarukira watangira kwiga mu wa kangahe? Wahera mu wa gatatu ugakomeza amashuri yawe. Uba wumva ushaka kwiga? Yego. Ariko nta bushobozi. Bavandimwe rero, nkuko musanzwe mukora ubutabazi, babyeyi aho muri mwicaye namwe mwabyaye, murumva ko ni igisebo kumva ko umubyeyi afata umwana we kubera umugabo bashakanye, umwana we yatwise amezi 9 akamwirukana kubera impamvu y'umugabo, kubera impamvu y'uruhu yavukanye nawe atari we, akamufata akamujugunya, umwana akamara umwaka abaye hanze, akamara igihe kinini abaye hanze, biba biteye agahinda. Umwana nk'uyu uri kuribwa n'uburibwe, umwana nk'uyu nguyu ugera mu bandi bakamuseka ngo ni igisimba, ariko nawe mama yo wakamwegereye, ntugerageze kumwegera ahubwo ukagerageza kumwita icyo gisimba. Ntugerageze kuba ushobora kwicara ngo ushobore kuba wavuga reka negere umwana wanjye n'ingi wo kumuhumuriza. Ni ikibazo gikomeye. Hari ababyeyi rero mugifite imitima ya kimuntu, hari abana b'abakobwa mugifite urukundo, hari abapapa mugifite umutima, nyabuneka mukora ubutabazi kabone nubwo cyaba igiceri cy'icumi, nubwo byaba ibiceri 200, buri muntu wese ku bufasha bwiwe agerageze kuba yavuza. Uyu mwana urumva ko ashobora kuba yakira, nawe urumva ko abagerageje kumuvuza, umubyeyi umurera nawe nta bushobozi afite bwo kuba yamurera, ni kwa kundi banga ku mwana bahanze, ariko nawe murabona hano turi nta bushobozi afite. Niba hari inkunga ufite yo gutera uyu mwana, nyaboneka gira ikigongo uyu mwana avuzwe agiye no ku ishuri nawe amere nk'abandi bana. Niba wicaye mu rugo uri kumwe n'abana bawe umerewe neza, ubayeho neza, gerageza urebe n'uyu mwana kuko ni umwana wabyawe n'umubyeyi, kandi ntago umubyeyi ari uwatubyaye gusa, ahubwo ababyeyi bose turi ababyeyi babo. Kandi nanone abana ntago umwana twabyariwe mwana wawe gusa, n'undi mwana wese aba ari umwana wawe. Murabona ko uyu mwana bangamiwe, abari kwivuvura, iyo biteye agahinda mbese ni ikibazo kiba gikomeye cyane. Ariko nanone ababyeyi namwe mujye mwicara mutekereze, mwibaze ese guta umwana umeze uku ukamujugunya nawe ubwawe uri umubyeyi, ari nabyo mbwira leta igikurikirana ababyeyi nk'aba batabana barangiza kubata ntibamenye naho bari ngo kubera ko bafite uburwayi nk'ubu ngubu. Twe rero basi nk'ababyeyi duterateranye, babagira neza bajya bagira neza, bagerageze kumufasha kandi bamutere n'inkunga. Reka nshimire abantu mudukurikirana, shimire Berk TV, shimire na Berk ukomeza gufasha abantu muri rusange, ukomeje gufasha abantu mu gihugu ndetse n'ahandi hanze mu bihugu bitandukanye. Buriya hari n'abandi bagira neza bazakomeza gufasha abana nk'aba ngaba. Uyu mwana ni muto, ejo hazaza nawe arahafite, uyu munsi niwe, ejo ni wowe. Kandi nukorera umugisha uzagera mu ijuru, uwakire uwumereshe neza. Uzi gusenga? Ntabwo nyankunda kujyayo. Ntabwo ugikunda kujyayo kuko nta mwenda ufite wo kujyana gusenga? Ababyeyi basenga musenge uyu mwana, basi tuzongere kujya kumusura, basi yakize, basi tuzongere kujya kumusura tubona ari kwa muganga ameze neza. Murabona ko ataba yorohewe? Ntago aba yorohewe pe. Iyo ugiye gukaraba bigenda gute? Gukaraba nyine nta kibazo tu. Uyu ugiye gukaraba ufata ibasi ugakaraba bigenda bite? Nyine ndayifata nta kibazo, nuko gabisanzwe tu. Uwo gabisanzwe hanyuma ukaryama. Ntago rero bisanzwe bavandimwe, tugerageze basi dufashe uyu mubyeyi nawe umufasha, ndeka tumutere ingabo mu bitugu basi, ejo umwana azaba ameze neza. Ejo ntago wamenye icyo umwana azavamo ni iki, ntago wamenye icyo umwana azavamo ni nde. Reka tugerageze basi dutabare, dukore basi
uko dushoboye tumufashe nawe basi mu buzima bwe sinzi icyo navuga nanjye byanze kubera agahinda k'uyu mwana reka mbashimira abantu mukurikirana Beric TV kandi mukomeze gukora subscribe share ndetse na comment uyu mwana ukeneye kumufasha inkunga yahinyura namwe muraha